Mako bakanzanira imfashanyo, zo nshaka nkazakira, izo ndashaka nkababwira nti ntazo nshaka. Harangiza rero ngo gusenga ngo ni uriyiriza ubusa, mu mutwe wawe harimo ubusa n'ubundi, udashobora gutekereza ngo urebe, udashobora kuvuga ku karengane kari aho, kandi ngo ukorera Imana, Imana itari ya yindi y'abatinya ngo abanyabwoba ntibazajya mu woragira n'ubwo bwo kujya kubwira umuntu batanyifungira no kuri gereza iyo bafunze ntumusureyo, ahubwo bakaguhamagara mu nama yo kujya kugambanira umuntu ukabikora. Ubukristo ndumva bwari bukwiye gufunga imiryango ko Bafunge kabisa, bakuremo amakanzu, bakuremo ibizibaho, bakuremo byose, bakuremo za bya bintu bambara hano mu ijosi, bajugunye. Ni abajura, ni abajura. N'ubwirasi n'ubwibone. Cyane kabisa, ni ibigegera gusa kabisa. Mako niko bimeze, ni ibijura, ni amabandi. Ibitekerezo byanyu. Ntegereje na commentaires zanyu, mumbwize ukuri. Tuzabigaruka kuko iby'abakirisitu byo biteye umujinya. 90% bose barabatijwe, baranakomejwe. Banasezeranye ahubwo. Ariko Barashyingiwe. ni abagambanyi. Cyane kabisa. Ni abicanyi. Barashyingiwe, ariko ni Ni abarozi, bararogana, bapfa imyanya, bapfa amaturo, ni abanyamoko ku buryo bwo hejuru. Cyane kabisa. Amoko muri korali, reka da, sinzahagarara na wa mututsi, sinzahagarara na wa muhutu. Ni abibone, bararondana, bararonderana rwose. Nibyo Mako, ikiganiro cyawe bakirebe, bacyumve neza, bagikurikiye, ni byiza cyane. Ntiyayobora FPR ikabazana umuntu uza kuhayobora. Ngo turi abanyabyaha ngo tutajya mu kiliziya ra. Mako, ndagusuhuje cyane, komera, Imana iguhe umugisha, kandi urabizi ko njyewe turi kumwe. Nibyo nifuza ry'abantu bameze uko. Banyarwanda, banyarwandakazi, ndabasuhuje, mbifuriza amahoro y'Imana. Nagira ngo tuganire gatoya, ntabwo ndi butinde uyu munsi. Uyu munsi ntabwo ndi butinde. Ndagira ngo basuhuze abari mu Rwanda, mukabate bisous cyane. Murabizi, ni kwa kundi kwa gutya, cya kindi cya hano gikomeye, niko mugomba kubigenza. Mushaka uburyo mutangire mutekereze ku buryo tugomba kwibohora, tugomba kubohora igihugu. Mutangire mubitekereze, niba mutari mwabishyiramo, mutangire mubishyire mu mutwe, mutangire mubitekerezeho, kuko biragaragara ko mutari mwa ntabwo byari byaza, muracyafite ubwoba. Birumvikana, natwe turabufite, ariko tugomba gutangira ku buryo twikiza ubwoba gahoro gahoro, gahoro gahoro. Hari abo bizahitana, hari abo bizahitana, birumvikana. Niko ubuzima bumeze. Kugira ngo igihugu kibohoke hagomba ibitambo, hagomba abantu babipfira. Niba turi muri abo ngabo, nta kundi. Niba tutarimo kandi, nta kundi, niko bimeze. Igihugu kigomba kubohoka byanze bikunze, ku neza cyangwa ku nabi, nuko bimeze. Ubwo rero abari mu Bugande namwe mukomere cyane, mwa ndabasuhuza cyane. Mwebwe muri abantu mu nshuti z'akadasohoka, ndabazi. Muri benshi kandi munkurikira, dusabana. Noneho rero hakaba n'abari muri za Zambia, za Malawi, za Mozambique, Kameruni, Tanzania, Burundi, mwese, Congo, mwese mukomere cyane, mukomere, mukomere, twishyire hamwe, dukomere, dukubite ibikotanyi, kubita ariya maheru yangije igihugu, ziriya nzanga, ariya maheru, biriya bipfuye amaso byose by'ibikotanyi byangiye twangiza igihugu, bikaza kwica Abanyarwanda, bikaza kwangiza igihugu. Mwiyeranje, mwiyeranje, buri wese yishakemo imbaraga asigaranye, imbaraga asigaranye. Twarakubititse, birazwi, twakorewe iyicarubozo, twarangijwe ku mubiri no ku bwonko, ariko buri wese yishakemo akabaraga ka nyuma, yishakemo, yiyandayande, wishakemo za mbaraga zisigaye, nubwo zaba ari izo gucira Inkotanyi mu maso, uzishakemo zikoreshe. Niyo zaba ari izo gutukana nk'uko mubishinja, ngewe nsigaje gutuka Inkotanyi, nkaziha amabere ya ba nyina, ngewe nsigaranye intwaro yo kuvuga ukuri gusa. Izindi zose narazikoresheje zose, ntako ntageze kuva muri 90 ndwana n'Inkotanyi, ndwana n'Abanyarwanda, ndwana n'ikibi. Imbaraga zarashiranye, nsigaje ukuri gusa konyine. Ubwo nikushirana nzababwira nti ndananiwe, cyangwa se mbabwira nti kwa heri, musigaye mu isi yanyu. Ukuri ninkurangiza, uretse ko kutajya kurangira, kutajya gushira. Abanyabinyoma bahora bavuka, bahora ari benshi, ni nabo benshi cyane muri iyi si, na mutari munabizi. Ubwo rero mukomere cyane aho uri hose. Niba uri muri Kongo, shakemo akabaraga ka nyuma. Kishakemo nubwo waba ufite inkoko itera igi, uryigomwe, uritange, wigomwe igitsina cy'umugore wawe, usanga abandi basore ku rugamba muri Kongo. Nuko bimeze. Niba uri muri Tanzania, yaranje watanga igikombe, watanga ibiki, tukureho ziriya nkotanyi, kuko sinzi, ntako nzi arya mbaga. Ntiwama ngo mbahe umutwe wanjye, mutekereze mwumve. Ese abantu batekereza nkanjye, barambiwe nkanjye, bananiwe nkanjye, bananiwe agasuzuguro nkanjye? Nkavuga ni oya, ntabwo bishoboka, kubera ko hari ahantu mbona ari ngo ufite ubwoba. Ndakumva, sibyo? Ngo uri muri Afurika, uri muri Mozambique, uri muri Malawi, ngo inkotanyi ngo zirahabasanga. Wi zirahabasanga, nababwiye ko n'ahangaha zihadusanga, n'aha zirahadusanga. Ntaho zitarya, ntaho zitajya, kubera ko twarazihaye amafaranga ahagije. Ziradusanga hose, zirahagera. Kandi ubwo bwoba bwacu nibwo bwazihaye imbaraga nyinshi cyane, kugira ngo inkotanyi, inyana y'imbwa imwe y'umusega, inyana y'imbwa, amaheru, mayibobo, itazi no kwandika izina ryayo, ive mu Rwanda, ifate indege ijye muri Mozambique guhungeta 20,000 by'Abahutu bariyo, n'Abatutsi nabo batari bakeya bahungiyeyo, n'Abatwa. Inyana y'imbwa imwe ijye guhungeta abantu b'abagabo, nibarangiza ngo ntukamvuge, ngo ngewe ngo rwose ngo hano ngewe noneho yongeye kuzakora ikiganiro mbiyama. Mwa bagabo mwe muri Afurika cyangwa se muri mu Burayi, muvuga ngo nge ntumvuge, ngo ntumvuge, niba ubu umva ko ntashaka kuvuga cyangwa ukumva ko ntagomba kuvuga izina ryawe, ntukanyandikire, kuko uri umunyabwoba, uri igipeti. Ubu ngubu singikorana n'abanyabwoba njyewe. Noneho ibintu byarahindutse, singikorana n'abanyabwoba. Wintesha igihe, winyandikira, wimbwira ubusa, voilà. Ntunteshe igihe. Ubworani bushire, impundu nizivuge, uwo twategereje arageze bugufi, akureho amarira yatembaga ku matama, akureho amarira yatembaga ku matama. Ndababwiye ngo umuntu wumva afite ubwoba ntakamvugishe. Abeshejweho no kwizera. Yesu gusa, kuko umwana w'umuntu hari igihe butokorwa. Naho ubwenge bw'umwana w'umuntu Hari igihe butokorwa. Ndababwiye ngo niba wumva uri umugabo, ukumva ufite ubwoba, uri muri Afurika, uri muri Malawi, uri hehe hose, cyangwa se uri mu Burayi, uri hehe hose, ngo utinya ko izina ryawe ngo rimenyekana, ndakwiyamye. Njyewe se noneho ko noneho njyewe umubiri wanjye, ubuzima bwanjye ntabwo buryoshye, kuko ko mvuga ko tuvuga se twebwe, ko abari mu Rwanda bavuga bacyuma bakabafunga, bakemera kujya muri gereza, wowe uri muri Mozambique, uri muri Malawi, ubwo ukumva ko ngo utipfira, ni ukuvuga ko ubuzima bwawe buruta ubwa Cyuma, bukaruta ubwa Hidamange, bukaruta ubwa Karasira, bukaruta ubwa Mushayidi, bukaruta ubwa Mukankiko, bukaruta ubw'abandi bose, ngo wowe nyine ngo wifitiye ubwoba. Ntabwo ari ubwoba, ni ukwikunda. Mwese kandi ku murongo, mwese nushaka mundeke, mwese, mwese, mwese. Kwirirwa mutesha abantu igihe gusa, mutesha abantu igihe ngo mufite za bwoba, za bwoba, za bwoba. Arewe, ugira ubwoba ayo mazina ese ubundi mwese ubu ugiye kubahagurukira? Noneho ngiye kubahagurukira twebwe rero, baduhige, birirwa baduhige, baducyure, batujyane mu Rwanda, musigare mwicariye i Burayi ngo mufite ubwoba. Arewe, nimurangiza mwirirwa mwogeza, mwogeza, oye, oye, uri intwari, uri intwari, uri intwari. Ntabwo ndi intwari jyewe. Mujye mwiyita intwari cyangwa se muzite abantu ntazi bandi. Jyewe mujye mwumvaho muranyogeza, ejo bundi nibanshimute bakanjyana, muzahita mubyibagirwa, mukomeze mu buzima bwanyu. Mujye mwigira mu byanyu, mwigire mu nzoga, mwigire mu bagore, murare murongora abagore banyu, nimurangiza ngo birangire. Ubu se Sankara ari hehe? Ntimwirirwaga mumwogeza ngo Sankara agurira intwari? Ntiyagiye se mwiyicariye aho ngaho namazemo imyaka hafi 3, mwibereyeho uretse kuribeshya? Ubwo bwoba bwawe buruta ntacyo. Ubwo bwoba buzakwica mbere yanjye, nubwo nari muri gereza nkamarayo imyaka 10, cyangwa se nubwo banyica. Buriya ntukibwire ko urusha Mushayidi kubaho neza, ngo ni ukuri Burayi cyangwa uri muri Amerika, kubera ko Mushayidi we ntabwo bafite. Nubwo ari muri gereza abayeho neza mu mutwe, ariko wowe ubayeho nabi. Ufite ubwoba gucuruza, uhangayitse. Kandi umuntu yanababwira ati bikotanyi mbw'ibiriya yewe data we. Kariyumvire ka Sankara kariya gatipe. Semuhanuka, Semuhanuka ahimba viziyo yo kujijisha Abanyarwanda. Ibaye nk'imwe ya Zayire. Ya Zayire shawe. Banyarwanda rero nagira ngo ntihanangirize abanyabwoba, ntimukantishe igihe. Urumva? Ikindi kandi njyewe mfite ibintu byinshi cyane by'akazi kenshi cyane muri ino minsi, ntabwo mfite akanya ko kwirirwa, ntabwo mfite akanya rwose, mumbabarire, ko kwirirwa nsubiza abantu abanyabwoba, abantu b'abagabo abari mwe muza dukore. None se ko niba uri umunyabwoba wagira ngo dukore iki? Niba ufite ubwoba bwo kwigaragaza wagira ngo dukore iki? Ko tutagana ku rugamba, kutaboneka, noneho wagira ngo dukore iki? Kugira ngo nkumaze iki? Ngo ngewe ngaho mpa amafaranga rero noneho, hereza, mpereza, no gushyira kuri konti yanjye nabwo biguteye ubwoba. Usajya ngo nkumaze iki? Uramvugisha kubera iki? Zana amafaranga tugure amasasu turase Inkotanyi. Niba utagishoboye nabwo jya munsi y'igitanda uhenemo sha, ntunteshe igihe mwabipetime. Abantu barapfa barashira, abantu baritanga uko bashoboye kose, wowe ngo urahennye, ngo ufite ubwoba, ngo ntushaka kuvuga, warangiza ngo mukanyike, ngo rwose ngo ngewe ngo ntuvuge, ngo ndi intwari. Jya munsi y'igitanda uhenemo. Uzagarukamo nugira Imana igihugu kikabohoka, uzagaruke uze uvuge uti nari nihishe, ndaje tuguhe amasuka uhinge, uhingire igihugu. Najya kwirirwa mwipfusha ubusa ngo ngewe ngeze ngo ngaragara, ngo shisha higaragaza nganga ngaturi, ngo urahaje ko bimeze gute se? Bimeze gute biruta ibya Cyuma, biruta ibya Rashida, eh? Bimeze gute aho ngaho uri muri Mozambique, muri Malawi, muri Cameroon, biruta ibya Rashidi na Idama wemeye gusiga abana be mu nzu akagenda akavuga ati reka ajye kuvugira Abanyarwanda, warangiza ngo wowe ngo urizaha amagabo, ngo urahennye, ngo urahenne. No, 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 ziriya nkotanyi zigomba kuvaho. Niba wumva ufite ubwoba, toka. Ubu ngubu igihe ntabwo ari icy'abanyabwoba. No, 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 si icy'abanyabwoba. Iryo zina ryawe rihishe, uhishe ugende n'ababyeyi bawe, uyahishe ahantu hatagaragara. Niba ariyo wumva ari akugira umugabo, wajyana uyahishe, uyavane mu bantu. Arewe byirirwa birindagira gusa. Ejo nzabaha, ejo nzabakora ikiganiro ejo ntabwo nzabona akanya nako, nzabakorera ikiganiro ejo bundi. Buriya nzabakora ikiganiro ejo bundi. Vraiment, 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 mbasobanurira Inkotanyi ziri muri opposition n'amazina yazo zose. Ngiye gukomeza kubembekereza ngo hariya ngo iriya Nkotanyi, ngo kuko kuri muri guverinoma, ngo guverinoma ngo idasenyuka, ngo turayihore, ngo reka tube tuyihoreye, kuko finalement n'ubundi uzaheka n'umwishurume, n'ubundi iyo guverinoma izasenyuka, n'ubundi ayo mashyaka azasenyuka, n'ubundi ibyo byose bizasenyuka, bisenyuka hakiri kare. Rero byo gukomeza guteza abantu igihe, niko bimeze. Niyo gahunda mfite ngewe yo kuvugisha ukuri, kuko Inkotanyi ndazizi neza kandi narababwiye kuva kera. Aho kugira ngo ibintu bigende neza, bigenda bisubira inyuma, bireba bigwa. Niyo mpamvu tugomba gukura Inkotanyi mu nzira n'ibigoryi byose bikava mu nzira, hagasigara abantu b'abagabo bake, nibwo baba batanu, bakabuza kiriya gihugu. Uburo bwinshi ntibugira umusururu. Nibwo baba batanu bakabuza kiriya gihugu. Muvane ingegera n'amaheru mu muhanda, mu nzira y'abantu. Izo Nkotanyi kazi zini, izo ndaya zirirwa ziza kwirirwa zitukuje nye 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 ahantu hose, zageze zaje guhitinga, zaje kurindagira ngo zirarwanya mu Rwanda. Ndababwiye ko hari ibiganiro nakoze kera umwaka ushize, mbabwira nti bafata buriya bukobwa n'ubugore, bakabutukuza, bakabuha byose bishoboka, amafaranga yose ashoboka, ijya kwigira neza, ijya kwambara neza, ijya kwipfusha ubusa, ijya imishatsi, ngo mugahora mwasamye, mwakanuye amaso, ngo ni beza, ngo ni présentable mu biganiro, ngo ni biki n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Muzagera nabo niyo mudashoboye kubakura mu nzira mwebwe, ngo umuntu ababwira ati: "Aba bantu ni Inkotanyi," bagakomeza kubembekeza, muzagera nabo, muzava mu nzira mwese. Nuko bimeze, muzava mu nzira kabisa. Ntabwo abantu bazakomeza gupfa, abantu bari mu magereza barashize, mukomeza murindagira hanze ngo bageze za Burayi. Arewe mwese, amazina yanyu yose nzayavuga. Mwabikotanye mwe, mwabicucu mwe, mwamaheru mwe, mwangegera mwa mbwakazi mwe, ziza kwirirwa zasamye, ngo ziza kwicisha abantu, kwirirwa abakoroshari ba Paris na za Buruseli nayo hose, babujugunya mu masegereti, mu butsina. Bashaka kwicisha abantu, ngo barashaka kwicisha Abanyarwanda. Mwanturumye mwe, nta n'isoni bugira. Gusa kwicisha abantu bibungura iki? Bizabungura iki kwicisha abantu? Mwashyano mwe, mwungutse iki igihe abantu bapfiriye? Mwungutse iki? Cya gihugu cyangize muri mwunguka iki? Ubufaranga babaha bakabatukuza, mwagira imyaka 40 mukarwara amakanseri. Mwanshyano mwe, mukagira 50 mwarwaye amakanseri muri terisi nayo hose kubera ko wacu babi ibiti. Ubwo mwunguka iki? Ntabwo mwishimiye kugira imyaka 70 muri abagore basa neza, n'ubundi babutukuje, babugize nk'inyanya zaboze. Ipati nabyo bigakurikira. Ni beza, baje kuvuga. Mugende mwereke amasezereho, mukomere cyane, Imana ibahe umugisha, ariko muvane ubugoryi mu mitwe yanyu kabisa. Cya gihugu kigomba kubohoka ku neza cyangwa ku nabi byihuse. Niba wumva ngo ufite za moba, ngo n'ibiki byose, zana amafaranga noneho tugure amasasu. Tuze kwirirwa mwipfusha ubusa. Mako ari hariya mumuhereze, niba mutamuhereze mumuhereze, cyangwa se hari n'abandi mushobora guhereza. Mutubwire, namuvuga muti ubwo bufaranga bwanyu twaburya, mutubwire tubabwire aho muyadeposa. Ubundi umuntu agatanga amadolari 20, yarangiza ngo amafaranga ngo baturiye amafaranga we. Amafaranga 20 abahoza igihugu, amadolari abahoza igihugu. Inyongera mbi ni umuswarya, ariko niba yazanye ko yakurikiza utugambo, sibyo? Ugatanga ikigabo. Ntabwo byose amadolari 20 niyo umwana uri muri Afurika aramutunga ukwezi kose, nta kibazo, vurema yagira akamaro. Ariko uyatangana umutima mwiza, uyatanga nta bwoba, dayeri nta bwoba, wowe wasa n'ubwiye. Nupfa se uzapfa ugenda muri se? Ubwo uriho uruntu rw'urugabo rugira ubwoba bungana gutyo, ngo ntirwavuga izina ryabo, ngo ntirwagira gute, kandi rwirwa rurya. Ariko mwanasetse, ukirirwa utanga amanimero yawe ngo mu WhatsApp, group WhatsApp, ahantu hose, warangiza ukagira ubwoba ngo ntibakuvuge. Ubwo se ibi umuntu wakoze WhatsApp, ibintu byose bya tekinoloji, baragufite. Ngaho nimugende.